Tubasuhuza ku mpande zombi, abari i Bugesera, abari i Rusizi, mwese turabasuhujije. Uri kubavugisha bamwita Mutarambirwa Ansira. Reka twumve na mugenzi wacu ibyo abagezaho arara. Amazina yanjye bakaba banyita Bishokoro kwa Kayigamba. Ha, ikipe igiye gutangira. Reka turebe, harabura amasegonda make, n'ubundi watangiye, sinzi. Reka turebe, baracyari gupasanya muri nuza, muri bogisi yabo barapasa. Bishokoro cyasina cyansira Mugisha Inosa akasundi arakwegereye, ishoti kubita ku gituru, baragarutse halala. Agati karitera, agapupe karitera, karavuze ngo: "Mugisha Inosa, niba icyo ukoze." Karamumwaza, karamuseka, karinaga, kasubira mu bicu, karongera karamanuka, karavuga ngo: "Mugisha Inosa, niba icyo udukoreye." Nawe urabibonye ariko. Ukuntu ibintu ndi kubibona ni urugamba. Yalala. Ibintu birakaze pe, ndabona ahubwo ikipe ya Bishokoro Reka iritura. turebe, n'ubundi biracyakomeye imbere y'izo. Subiza inyuma kwa Gikangaga, Gikangaga asubiza kwa Mutsira, Ansira, Ansira aragukangaga, Gikangaga aragukanda, aragukanda imbere y'izo, asa kwa Mugisha Inosa, n'ubundi asubiza inyuma muri bogisi. Reka turebe imbere y'izo. So abakunzi ba Culture Cinema, ni muri studio za Culture Cinema. Mbere yo gukomeza, abanza ukande subscribe, share, like and comment. Nyura hejuru gato gato gato. Ha, ikipe ndi kubona n'ubundi iragera ahantu igatsinda. Ndabona ikipe ya Bishokoro yazengereje abantu. Yasengereje Reka akadi mu turebe, umupira ni bitabi. ugutereka imbere y'izamu ry'ikipe ya Ansira. Reka turebe, arawutera, arawutereka, arawutera isho, umupira wigarukira kwa Bishokoro, n'ubundi Bishokoro ariwe bavuze. Reka turebe, ndabona ikipe ya Bishokoro yazengereje abantu. Bishokoro apasa kwa Ansira, Ansira agarura kwa Awiro Beste. Ndabona ikipe ibintu bikomeye. Awiro Beste mugenzi wanjye. Ibintu birakaze. Ari mu kibuga neza, ari Reka turebe imbere y'izamu, ishoti biracyakomeye, isho Mugisha Inosa agarura, apasa kwa Ansira, Ansira agarura kwa Mugisha Inosa, Mugisha Inosa akasundi, akasundi. Uraba. Isho, isho, umupira ujyana ukubita ku gitubu, uragarutse. Oh la la. Ibintu birakaze imbere y'izamu. Uriya bamwita Gitumba. Gitumba ari umushose, bamwita Tumbari. Ati: "Natwe turashaka amanota 3 rwose, ntabwo twayatakaza, turayashaka." Wari Gitumba, bivuga Gitumbani, aturuka mu Bwongereza. Ikipe ya Bishoko ari gukinana n'Abanyasudani, Sudani, Kongomani, Ubukongomani. Ibintu birakaze rwose hariya, Aturuka mu ndabona babazengereje. Bukongomani. Mana we! Ndabona ngo barasatira izamu, imbere y'izamu.